Welcome again to my YouTube channel. Muri video y'umunsi ngiye kubereka uko ushobora gukora fish stew imeze neza, ifashe kandi iryoshye, bibereye mu rugo mu buryo butakugoye. So niba uri mushyashya hano banza ukore subscribe, hanyuma ukanina kukazagera kugira buri gihe uko postinze video ijye ibashe kugeraho. So rero utangire ufata amafi yawe ari fresh, ameze neza, nurangiza uyatunganye. So abantu batazi uburyo batunganya amafi, let me know in the comments. Hanyuma namwe nzabategurire video ndende y'uburyo ushobora gutegura ifi neza kandi ifi yawe rwose utayangije cyangwa utayikase nabi. So mubimbwire rero. So uyu munsi ngiye kubereka uburyo ushobora gukora iyi fish stew imeze neza, ifashe kandi iryoshye. Gumana nanjye rero ugere video ku musozo, hanyuma urebe uburyo none uzajya uteka iyi fi. Nuyigerageza kuyiteka gutya uzanshimira nyuma. Hano rero ndazitunganya ya nahise mbikora kuri kamera, navuze ati abantu batabisumye muri comment nzabategura video rwose nta kibazo. Hano rero nimaze gutunganya amafi yanjye nuko nguko yarameze, nari namaze gukuraho amagamba nakuyemo iby'imbere nayogeje neza, nahise nyakatamo gutyo. Ifi imwe nagiye nyikatamo gatatu. Ku ipanu yawe uhita rero ushyiraho amavuta ukabanza ukazi deep fryinga cyangwa ukazikawusha. Abantu rero nkanjye ntabwo nkunda ifi itogosheje pe, ifi itaciye mu mavuta ngiye kwirya irangora. That's why ngiye manza kuzicisha mu mavuta. Dukunda ibintu bitandukanye, ariko uri wa muntu rwose wikundira ifi itogosheje, wakura ubundi iki kirungo ngiye gukora cyangwa iyi sauce ngiye gukora, hanyuma nayo ukayishyiramo, byose birashoboka. So rero ngewe ifi ndabanza nkazishyira mu mavuta zigashya gace kamwe, nkongera nkazindika. Si ngombwa ngushyiremo ibivuta nyine byinshi. So ibanga rero nkoresha kugira ifi yanjye idafata hasi cyangwa ngushirire, nuko ifi mbanza kuyisigaho akadimo ka citron. Ifi zawe iyo zimaze kumuka neza rero uzikura muri ya mavuta. So hano nari namaze gukora mise en place, nari nateguye ibyo ngiye gukoresha arizo ginger, tungurusumu, poivre, karoti ndetse n'igitunguru. Ibi nibyo nari ngiye gukoresha rero. Ku isafuriya yawe cyangwa n'ubundi ku ipanu yawe bitewe naho ugiye gutekera, urashyiramo utuvuta dukeya. Hano dukoresha utuvuta dukeya kubera ko yafi tuba twayi deep fryinze, nayo ubwayo ibifitemo amavuta. Ni mpamvu ndikubwira ugomba gukoresha utuvuta dukeya nyine tugufasha ko izo karoti n'izo poivre, ginger ndetse na tungurusumu biri bugire. Nuko nguko rero ngewe njya mbigenza, mbicisha amavuta rero makeya, nkagenda mbihindura gutya kugeza ubwo bihiye. Ubiboneye kwanza mama kuri tu mujya mundeba se inyanya zimaze gushya, nta kindi nkora, nshyiramo sauce de tomate nayo nkayigaragura, ngategereza ko bishya nyine. None ikintu cya nkundiri iyi sauce y'ifi iyo nasizemo ka tangawizi iryoha kurushaho. Sinzi ko nabibabwira, iyo wasizemo ka tangawizi rwose isosi yawe iryoha kurushaho. Hano nahise nshyiramo spices zanjye, nasizemo curry powder, ndangije nshyiramo na royco mucuzi mix. Hamwe ndangije gushyiramo royco mucuzi mix, nasizemo black pepper, ka black pepper bari sawa, ufite na white pepper ayishyiramo. Hano ndangije nshyiramo na magi bambwiye ko ari ukunguko zisigaye ziza rwose. Izi ngizi ndabona zinafasha kuko kuyishyiramo biroroshye ugereranyije na yayindi. Ndangije rero ndabivanga neza, nahise nshyiramo n'amazi makeya,
cyangwa amazi nyine wakoresha isosi isanzwe ukamera nk'umuntu nyine uri gukora isosi yawe isanzwe. Hano rero tugeze muri kubona ko turi gukora isosi bisanzwe, hanyuma ngewe iyi sosi imaze kumera nk'ihiye rero icyo nkurikiyeho ndabiblending, ncishamo iyi hand blender kugira ngo twa dutangawizi twa dutungurusumu twose za karoti n'iki byose nyine byose mbisye. Hanyuma uko ngiye mashaka ko nyine akwa kundi ugiye kugaburira abana ataza avuga ngo karoti byose barabirya ariko batabibona. Murabibona rero ukuntu isosi yacu yari imeze, nahise nongeramo soya sauce iri dark and then ndabivanga neza gutya. Rwose uzagerageze guteka ifi yawe gutya uzanshimira nyuma. Iyi fish stew iraryoha, iyi stew iraryoha, even ngiye no kunyama nkunda no kuyikora gutya ku nyama. Umva iyo watetse gutya kanyama noneho cyangwa gafi nibyo bya mbere. Uzabigerageze, hanyuma numara kubigerageza uzazana muri comment utubwire uko wabisanze. Nahise nshyiramo rero ya mafi gutya twakaranze. Wakoresheje amafi utashije mu mavuta ushaka kwita ushyiramo ya mafi yawe nyine bigatogotana, ariko ubwo ngubwo byo bizagusaba kubiteka umwanya munini kugira ngo bize kuza gushya neza. So rero niba ugeze hano video komezanya nanjye tugere ku musozo kuko video iri hafi kurangira rwose. Hano isosi yacu yari ibonetse rero. This is how the fish stew yari kureba. See the stew, urabona ko yasaga neza. Nayishije umuceri rero, agafiriti ndetse n'akavoka. Umva byari biryoshye, sinzi ko nabibabwira. Muri kwibona namwe kuntu ibifashe imeze neza, kandi mwabonye ko nta bintu bidasanzwe twageze dushyira muri iyi sosi, rwose ni ikirungo kidasanzwe. So rero twabonye muri iyi video wakoze, kandi nkomeza kugusaba gukora subscribe kandi usharing iyi video, hanyuma ulayikinge kugira ibe kuri recommended ku bantu benshi. So wakoze rero kubana natwe, enjoy igihe wabikoze. Uzaza hano tugere muri comment uko wasanze bimeze. Ndabakunda kandi murakoze kubana natwe, mwibuke gukora subscribe.